twashyize hamwe agera ku mbuto z'urukundo. Mu gice giheruka Rutebuka yabwiraga Fiyete ko amaze igihe amuhishahisha ko amukunda none akaba atagishoboye kubyihererana. Burya bwose se Melody na Maribori bo babwiraga umuyobozi Donati ibyo umuntu umaze iminsi abasezeranya kubafasha kwambutsa ibicuruzwa ibugo, ndetse ababwira ko abayobozi ba Muhumuro na Bumanzi babizi kandi bafatanya, none akaba yabihakanye. Donati ati ibyo bintu ko ntabyo nzi. Mandevu wari umaze iminsi akwepanirise ko bari basakiranya agakanja manwe ibyabo byarangiye gute. Reka ntangire mwiyumvire. Ahora n'icyo muntu wese ko harabimyoza mpaka mu gitondo byakugendekeye bite Mande? Reka shaka fara. Abagabo barabona. Waba uri mu mazi abirase wakanyagwa we cyangwa nanjye ibiguhangayikishije birandeba. Wa mugabo we. Narayimwe n'ikibazo cy'insobe. Mande, ndakumva. Uvuga ibyo uvuga ureke gukomeza kunzamurira isukari. Gafara. Urabizi ko kuva nacakira za miliyoni nyine ari maze imisi mwepaniri. Ndizera ko udateganya kumuyigaragariza tutarayapanyira neza ngo tuyahekenye twumva uko tubaye. Wavuze ko yarayanguye hose ntunguye nkabura nkwirwa ntanateguye igisubizo cyo kwirengera. Nerese yabayamenye ko business umuratira ntayabayeho. Kwisosi yabiguyemo inshishi. Vuga utavugwa yaguyemo ibimunyo. Rahirasha. Dore nari mvuye kwigurira amazi. Ngaruka ubona nasize mparitse imodoka ya Miromari. Nuko nasanze narayegamye nkaho ariye akihutira kunsaba inyungu za miliyoni nyaherutse kuma. Ndizera ko amwe style fresh ko burya atarabutswe. Afara. Karame. Ubundi najyaga nizera. Ariko kuri inshuro nabonye amazi atari yayandi. Mande, nawe nizeraga koko? Urashaka kumbwira ko abuze ikinyoma cya karabutaka mupfunyikira ngo agende ajye kubarwara nacyo? Ndakubwiye ngo nari indimi kugera nubwo nateye agatoki nk'umwana w'ikibura mwaka ushakaga gushya bikaba iby'ubusa. Wamwikuye imbere ute rero? Nta cyari kinteye ubwoba nko kuba Neriya itavumbura umugambi mufite wa kirikari. Kare bivugwa se sha? Ngweke. Gusa nubwo umutima icyunzwe cyatembaga. Ariko nageze aho mbona ninkomeza kugira ubwoba ari buri ncishemo. Sha, nari mbizi ko uko biri kose wirwanye nk'umuntu w'umupapa. Nakoze uko nshoboye kose ubwoba mbufungiramo imbere. Inyuma ngaragara ko nkomeye nk'urutare. Kubw'Imana yo kabyara. Sinzi ko ubwonko bwakoze nk'akamashini. Necyo nkwemerera sha. Kora sha. Ndakazi. Ubwonko burakoze rero. Burakoze wakabyara we. Yego sha. Nahise nsabanira kunyangana ntaninze kuko hari sana arengwa nagombaga kuba ngeze kuri Miromari. Yabyemeye nk'ukuri se? Yewe namaye ingingo zirenze imwe. Bamukubise indi zituma adakomeza nyine guhatiriza. Mubwiye ko maze kwihanangirizwa kabiri. Yahise angira muharandika. Dore kwagira nyinshi kubi. Aho ntubeshye neri ni ntama y'Imana. Ntaramenya ko abantu twahindutse turi ibirura byigendera. Nikagende ko kikorera amaboko. Nanjye nagasezeranyije ko nyakoherereza kuri telefone. Berumvikana ko ariko niba wabimwemereye uza kubikora. Ibyo nabirangije kare rwose. Namwohereje ubutumwa bugufi mubwira ko amarezo yankoroze. Urumva se nishakiye igihe cyo gutekereza. None se shamande. Amaherezo arabayahe. Amaherezo y'usinyazi. Icyo nzi nuko izo miliyoni nyine dukomeza kugenda tuzishinga mu muheha tutitaye ku nkurikiza. Ahubwo se ndakumva. Wamwohereje message y'icyuko imubeshya ko yakiriye amafaranga. Tukaba twiga indi mitwe. Soso. Bite muze ko numva Bumanzi yose ugiye kubamenyesha izina ryanjye. Ari nkubonye numva nivuje kugusuhuza. Dore hashize iminsi itari mike. Ko bashize iminsi itari mike se hari icyo bihindura ku mibanire yanjye nawe muze? Nyine nawe urabyumva ko nari ngukumbuye. Ukumbura nde? Ariko ye. Erega nubwo gatozi katabura ari kuri umwana wanjye Soso. Nabyo ibyo bizirikana. Aha, ubanza hari undi uri kubwira utari ngeda. Erega ubu no kunyita papa ntukibishoboye. Ubwo hari impamvu bidapfa kuza. Umva rero dupange nk'abaryi b'imbuto. Upanga nande? Nawe ahubwo bitekerezaho icyo uramutse tukanyurana kwa Rukara nkakugurira agafanta na ka brochette. Ego baba, aya masaha ubwo wabifata nk'ifunguro rya mu gitondo nyine. Yewe ugize neza ariko sinakwicara mu kabari muri iki gitondo. Nta kundi nyine. Nari nateguye ko nge nawe twicarana tukaganira nk'umubyeyi n'umwana. None urantengushye. Wari wabiteguye? Ubeshye se? None wari uzi ko turi buhurire hano. Oya nari mbimaranye iminsi. Ariko ntacyo. Noneho ubwo kwicarana tugasangira bitagukundiye. Aka kaji nako nari niguriye ngo nze kukanywa ni hacya kakira ugenda ukanywa ntacyo. Yewe wari ukoze ariko maze kunywa amata sinabivanga. Ndabona waribarutse. Watwe kuri mwana nkamureba se Soso.
umwana se yewe reka nzamukwereka ubutaha. mbese reka ndebe umwuzukuru wanjye mwana wa papa sinanze kukwereka umwana ahubwo arasinziriye kandi si byiza kumukubaganira. kunyereka umwana wawe wifata nk'ubukobaganyi rero? papa unyihanganira gato nitabe Sugira. alo Karame Sugira? yego ndaje rwose ndi hafi aho. nyihanganira gato nsezere umuntu turi kumwe. soso Karame telefone yawe isigaye isona bucece? ni ubwa mbere ubonye umuntu yitaba telefone yari iri muri siransiye se? ibyaba tosemaye. ahubwo papa unyihanganire ngende ndakeneye byihutirwa mu rugo. nuko ugiye se? ni karibu. Jimmy uraho neza? muraho neza muyobozi Donati. Bwana Kambare karibu sana ku biro byangira nkugire. Stare Jimmy, habari zenu? Ni nzuri. namwe bugo muraho? Turaho tumeze neza tu. Mwebwe sana ku biro byangira nkugire mumeze muti? Tumeze neza natwe. Gusa rero murame muki? Bigenze kuteseka. Niki dukoze kidasanzwe? Ni gute koko abantu bakomeye nkamwe mutatumenyeshe ko mudusura ngo tubitegure ku buryo bukwiye? Kagira inkuru rero. Iyo tuza kuba twamenyesheje se ko tuza mwari gukora iki? Nibura twari gutera gatente n'intebe. Na komite yose yangira nkugire ikabihari. Tukaba twanateguye nibura n'agakarito k'amazi. Yewe tukaba twanateguye n'agafotozi uko nta foto nta cyabaye. Ni vizuri kabisa. Lakini icy'ingenzi si ibyo byose nubwo nabyo ari byiza cyane. Jye Kambare twabatekerejeho mu gihe yaje kundeba. Numva rero byaba byiza n'abagezaho mukorera. Urumva rero ko kuza hano ari gahunda twafashe bitunguranye. Nta kundi gusa mwumve ko bishimishije kubona mudusura. Yewe n'abagize ngira nkugire bose nibumviye inkuru irabashimisha. Twaje kubashimira uruhare mwageze mu minsi ishize mu gukangurira abantu kwitondera amakuru acamo abantu bice anyura ku mbuga nkoranyambaga. Muravuga cya kiganiro twakoze live twatumiyemo Akiri? Cya kiganiro mwakoze cyatwetse nk'abayobozi ko tutari twenyine, ahubwo ko dufite urubyiruko rwifuza amahoro n'imibanire myiza hagati y'umuhumuro bumanzi ndetse na Bugo. Murakoze cyane. Kiriya kiganiro cyakoze umuhumuro bumanzi na Bugo cyarimwe murabo gushimirwa kabisa. Nge nesesenge ibitekerezo byatanzwe byinshi. Abantu bamagana bafata amakuru bakahindura ukundi bagamije gushyushya imitwe. Sanga ikiganiro mwakoze na Akiri cyaragize akamaro. Igishimishije nuko n'abanyabugo nabo bacumvitse ndetse bagatanga ibitekerezo. Icyo nanjye cyankoze ku mutima pe. Jimmy, maze abagenzi bawe tudasanze hano badukoreye mu ntoki. Uti nimwe rubyiruko twifuza rutarebera ikibi. Murakoze cyane. Hanyuma se nta makuru kubijyanye nuko imiryango yabuze abantu izabona impozamarira? Wenda ubu ntacyo tuwatangaza kuko ntibiraba officiel. Lakini hari komisiyo yashizweho natwe turimo nk'abayobozi b'impande zombi irimo gukurikirana ibijyanye n'ubwishingizi bw'ubwato ku buryo imiryango yabuze abantu yahabwa impozamarira ikwiye. Kandi no gutubazo dutinze ibintu tutabura, ariko ibintu byatangiye kujya mu cyerekezo gitanga icyizere sana. Reka twizere ko hari ikizavamo. Ahubwo si by'amakuru agaragara ku mbuga nkoranyambaga avuga ko nta mata agitwara abantu n'ibintu muri iyi minsi niyo cyangwa nayo nayishyushya mitwe. Ikigaragara nuko ibintu bitameze neza nka mbere. We yabivugiye ko biri Kambare. Urujya n'uruza ku mazi uracumbagira ku buryo n'ingaruka zatangiye kugaragara haba umuhumuro bumanzi ndetse na Bugo. Amahirwe nuko muri abayobozi beza ikibazo mukaba mukizi. Buriya ntimwicaye muratekereza ku ngamba. Ko ari cyo duhemberwa se? Emera. Karameshema. Cyakora nkurikije akanyamuneza nkubonana n'uburyo wahishije kare. Ari ikintu ushaka kumbwira tu. Cyakora umaze kumenya. Rega imyaka tumaranye mu rukundo wongeyeho niyo tumaze tubana nk'umugabo n'umugore. Ibyo byose binyemerera kukumenya byimbitse. Urakoze mukunzi. Gusa rero uyu munsi uriyarurira. Wawe. Kwiginze netesha rwose. Ayasha ni mugoroba waraye unaniwe kubimaraho. Uyu munsi rero igihano nuko uri bwiyarurire. Uri umukobwa mwiza nyamara. Ndabizi. Uguteze amatwi rero.
shema dukwiye ku mutima nongeye kugushimira uburyo ukomeje kumbera umugabo mwiza rwose uko bwije n'uko bukeye ndazajya kwibwira ababyeyi banjye utekereza ni ukuri mbega ibikuta yego usibye ko nawe uri umugore mwiza ukongera ukabona mama w'abana mwiza nyandeba ukuntu wita ku bana bacu ukabonera umwanya akabona n'ubwo waba wiriwe muri shuguri z'ubuzima zitoroshye erega sheri iyo yemeje kuba umubyeyi umwanya nicyo gishoro cya mbere utanga ku bana ni ukuri ntubeshye ngushimiye rero kuba umugabo n'umubyeyi w'igitangaza emera ntibuke umugambi twafatanye tugitangira ubuzima dusangiye bw'abashakanye ko imana niduha umugisha wo kwitwa ababyeyi tuzagira dute tuzanshuti magara z'abana bacu kugira ngo haramutse hagira ugira ikibazo azajya tugisha inama nk'ababyeyi aho kwigisha rubanda urumva rero ko ntari kubirengaho kandi ari byo babyifuje ngo tubishyire mu mahame y'umuryango wacu warakoze mukunzi turagenzura iki hanze shema buriya rero ndi kwibaza ukuntu Sugira amaze kurenza iminota 15 ku isaha yadusabye ko yagerera hano kusekaza yewe nubwo byari ibanga reka ndikubitsa uzi ko na soso yambwiye ko nkeneye yifuza ko tuganira kwenda basanga barindiranye ngo bazire rimwe wasanga ni karibuye mwiriwe neza wiriwe Sugira mwiriwe neza Sugira amakuru ni meza erega karawuhitire ku meza twe tubigeze kure karibu rero turaganira tunafungura ndizera ko bitakubangamira oya ntibyambangamira na gato umeze utese ko mbona washizemo ushaka Sugira ni inshingano zo kuba umupapa nkiri muto watubwiye ko wifuza kutugisha inama yego Shema nawe batamuriza rero ubu mfite ikibazo kinkomereye tuguteze amatwi sosa arashaka ko dukora ubukwe bwihuse nkatabona ubukene turimo yewe nta n'ababyeyi dufite ko dushyigikira byanyobeye pe none se Sugira karame ko numva icyo kibazo na soso kimureba cyane witeguye kumuzana tukakiganiraho turi bane kumuzana se yego murampigiye mbanze mbitekerezeho neza Sugura ngo urunjyane koko mama kandi nanga kutumva bahi urareba ugasanga nta kibazo dukeneye gukemura byihutirwa koko ikibazo kimwe se ahubwo ko ari uruhuri rwabyo none duhere ku kinyo tumereye nabi mama nta kuntu wagurisha nka 3,000 z'amasaka ukanyikira inyota ningendeza ni nka naragendesheje koko wirakara ariko icyo nacyo ni kimwe mu bibazo byagomba kwigaho nta byawe urabura guhera ku cyo gushaka uburyo twamenesha Josiane utangiye kutumenyera ahubwo ukazana iby'inyota koko bayi abaye uti masiki singiye kukubeshya uriya mugore angeza amaze kongera rwose ahubwo tumusore gute mu muryango wa Munyemanzi reka nkwereke tuzahengere Josiane asinziriye nijoro tuza n'umuriro w'ibyatsi bicumba umwotsi urumva mama nawe rwose urumva imyotsi yasohora Josiane mu nzu kandi nanga ko wihutira kuvuga urumva twabikongeza tukabitereka imbere y'umuryango we ubundi tukahungiza umwotsi tuwerekeza mu nzu amaherezo akaba yahise umwotsi umaze gukwira mu nzu twavuze indurungu inzira irakongotse ayera ko Josiane atakizwa n'amaguru tukahita dukubitaho ingufuri ariko se ubu twamwiruka nta n'utwenda tw'imbere atwaye kandi nanga ko umupfapfa bahi yes reka wenda icyo tukirengagiza nubwo nta umuntu burimo ariko se Josiane aramutse asohotse akavuza induru abantu bagatabara urumva batahita badushakira bikayimikasiyo ikizi no kugaya ibitekerezo by'abandi ngaho nawe koresha 1% by'ubwonko maze uzana igitekerezo ubundi wowe ugira ikibazo kimwe cyo kurambirwa vuba njye mfite ikindi gitekerezo cy'inyamibwa vumvura nyine dore amasaha arimo kugenda ese ubwo kakandi ko kuvumvura ubucometsemo kabari ngombwa koko mama ngaho vuga nyumva se ahubwo twagura urusere rw'ifu rwuzuye bakuri Josiane yamara kuryama nkarunda munsi y'urugi rwe nkaruhuhisha umuheha noneho Josiane azitsamura ubudatuza naremba azasohoka mu nzu agenda korasha bahi usubwenge pe ahubwo se ko Josiane yameshesheje imyenda myinshi wazanye igifuka tukayarura tukayishyira umucuruzi wa caguwa akatwihera inoti icyo nacyo ni bye none se turagabana imyenda buri wese yigurishiriza ukwe cyangwa tugurishiriza hamwe
tugabane inoti. aho magambo ugaragaza ibikorwa mpereza iyanza ruhaye iri hariya ku rugo mpereza ngenda izaniriye zanira none se mama ubwo wese turayamye akuguri mu biki ubanza harimo nitabona abakiriya gabanya umunwa bangutse icyo gikapu ariko njye icyo ndimo gukora ndabara inote nta kindi ndabara inote sha indyarya n'indyamirizi koko maze ndoroka ejo kazajya ku kazi kereka niba azagenda yambaye ibibabi by'ibiti azabyambare maze ndocyore urabatanga ngabo bakuru abantwari ibyenda uratanga ngabo uribeshya nayo tugusubiza mukecuru yakura ndakora Josiane igira Josiane rekura ari wowe ndashaka kumenya Josiane ndiwe uri wowe ugiye Josiane maranizi sindenda Josiane urekura ndashaka kwambara amapingu ureka ushyira ibyanjye hasi Josiane nakoreshwa n'igihunga atinya ko bahiza mwigaranzura ko ashobora kumuhitana Imana iturinde igikuba we naho ubutaha